Hello, hello my people. My name is Steven White and umuririmbyi, ndi umwanditsi w'indirimbo. Nkunda umuhanzi Israel Mbonye, ndifuza kuzamubona n'amaso yanjye. So ndabasaba kugira ngo munkorere share kuri ino video ibashe kugira ngo izamugereho. Ndifuza kumubona, ni ukuri mubonye byaba ari iby'agaciro. Nabuze uburyo namubona, ariko mushobora kubimfashamo mukankorera share, wenda hari iyi video yazamugeraho, hanyuma nkazamubona n'amaso yanjye. Umunsi nzamubonera rwose, umva, sinzi, nibyo byishimo nzaba ngize bya mbere mu buzima bwanjye, kuko ndamukunda ku rwego ntashobora kubivugaho. Naramwandikiye, naramuhamagaye, nagize gute, ariko nyine nta na rimwe nabona amahirwe yo kumuvugisha. Umunsi nagize amahirwe rero nkamubona, ni ukuri bizaba ari iby'agaciro mu buzima bwanjye, niwo munsi w'ibyishimo nzaba ngize. So ndabasabye kugira ngo mumfashe munkorere share, ndebe ko ino video yazamugeraho, nkamubona n'amaso yanjye abiri, nkareka kumubona mu mavideo y'indirimbo akora, cyane ko nzumva ari nyinshi. Ndabasabye munshyigikire iyi video yanjye izamugereho. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha.